Mwiriwe mwese ubwa mbere na mbere ndabanza gushima Imana yatugejeje kuri uyu munsi bikaba byabere no mu gihugu cyacu Imana ihimbazwe cyane Icya kabiri ndashimira Mafi na Teta baduhuje hano mwakoze muri abana beza ndashimira n'umuryango wa Kamanzi watwakiriye mwakoze cyane ndashimira cyane nyakubahwa perezida wa Repubulika na madamu we n'abandi bashitsi bose baraha mwakoze kudutahira ubukwe ndagira ngo mumfashe gushimira nyakubahwa perezida wa Repubulika na madamu we ku ruhare bagize ku muryango wacu uko bikomeye cyane abana bashoboye kwiga ntacyo babuze mwarakoze ndabashimiye mbukiye ku mutima hanyuma ndashaka guha ijambo nyakubahwa perezida wa Repubulika wabaruza kugira icyo avuga n'inshuti ya best friend Mwere neza, muraho neza. Kubera ko icyumba giteye sinzi uko ndi buhagarare neza ku buryo ntageze abantera umugongo. Urakoze Jeannette ku ijambo. Madamu umukobwa wacu twazanye hano turishimye kuba turi kumwe namwe muri ibi birori icyo dushimishije ni impamvu nyinshi turi bamwe muri mwe bikagira n'amateka maremare icya mbere kambanze nshimire Teta n'uwo bakundanye n'uwo bashakanye bagiye kubakana ku mugaragaro guhera uyu munsi baduhaye ibi birori turabashimira kandi nibidukundira tuzakomeza kubibaherekezamo namwe mune mwubake urugo rukomere mubyare mugwire Teta ni nk'umwana wacu nk'uko dufite abandi akaba umwana wacu kubera ko ari umwana wa Gisa na Jeannette ndetse akaba ari umwuzukuru wa Kimonyo n'umubyeyi wundi uri hano bifitanye amateka maremare cyane iyo miryango mvuze ntabwo rero ari ibyo twahuriye naha bifite amateka maremare abikomoka ndetse bikagera aho bikivanga kubera ko amateka maremare dufite ngira ngo umubyeyi wa Gisa ari hano arabizi bashobora kuba hari n'abandi wenda baje hano babizi byivanze ku buryo wavuze ati
ndetse kuba ibirori biri hano mu Rwanda. Byivanze nuko n'ibirori bisanzwe byo kubaka imiryango. Ni ibintu bibiri bifitanye isano. Kugira umuryango, kugira n'igihugu. Ku by'igihugu, ngira ngo nyanubyara Fred arabizi. Kera tukiri abana batoya njye na Fred bato cyane twabanye n'umuryango wa Kimonyo ahantu habiri twabanye Shungerezi turangiza Cyatoro ndetse no muri Toro tukajya twimuka tukavanywe tukajya hanze ariko turi kumwe. Sinzi niba hari abantu bari hano mama wa Fred azi. Hari umubyeyi ngira ngo yashaje twajyaga twamuvugaga yari umugore akaba umugabo twamuhaga izina umugore witwaga Suzana akaba nyina wa Francois Nzigirwa na Alphonse Mugambira na Teresa n'abandi ngira ngo bamara bazi iwe ubwo turi abana bato nk'imyaka hari wenda 8 cyangwa kuri uwo mugore habaga umuntu ngira ngo yari yabaye mu Nyenzi wari uvanze umubyeyi umwe ngira ngo yari umuzungu undi akaba umunyarwanda witwaga Mariko. Abantu bo kwa Suzana hari uri hano Alphonse ntawe yaba ari hano akareka tuba tubyihoreye tukajya tujya gutarama kuri uwo mugore turi abana bato ndetse ababyeyi bakatumerera nabi kuko twajya rero dusa n'aba batumeraga nabi kuko bavuga ko twazerereye twagiye mu mihana ariko twabaga twajyanywe n'uwo Mariko. Mariko tukajya kumubaza iby'intambara z'Inyenzi yatubwiraga uko byagendaga hakaba ubwo tugeza nijoro kwa Kimonyo bari baturanye cyane bari begeranye n'u Suzana kurusha njye navuga kure ariko nkiruka nkajyayo nkanyura kuri Fred kuri Gisa tukajyana kwa Suzana kwa Mariko kujya kumva inkuru z'ibyo bakoraga. Sinzi David wa Mariko uramuzi kuko nawe ni Inyenzi nkuru rero byo ndagerageza no gutinda cyane ndaza kubicamo bugufi ayo mateka mutuaho dufite imyaka 8, 9, 7 sinzi uko twumvaga bikaba byaravuyemo icyatugejeje hano. Rero nishimiye ubundi biranshimisha ku gutaha ubukwe bw'abana
nk'aba batoya abanyarwanda biyubaka bubaka amago bubaka ingo ndetse bikavamo no kubaka igihugu muri rusange ariko ibi ngibi bifite uwo mwihariko nagira ngo rero twishime hamwe nawe ko ariko bimeze ariko ndakomeza mbehe n'andi mateka ndava mu muryango gato ninjire mu gihugu ninjire muri politiki y'igihugu ndanabivugira impamvu zimwe nazo ndazisobanura teta ndagutuma ndi butume Jeannette ndetse ndi butume na nyogokuru hano ntabwo nabonye umuhungu wa Fred ntabwo yashoboye wagisa ntabwo ngira ngo yashoboye gutaha ubu bukwe mumbwire ko yari akwiye kuba ari hano akwiye kuba ari mu gihugu igihugu se n'abandi twese twaharaniye twaba twarakibonye sinibo bitendamo cyane ariko mu mumpera ubutumwa sinshaka ko umuhungu wa Fred yaba hanze cyangwa yaba impunzi yashaka impapuro zo hanze ariko ndashimira teta kubera ko abakobwa ngira ngo abakobwa abadamu n'intwari baraturuta kenshi we yagumye hano none hashakiye n'urugo bigenze hirya ari igara arataha Jeannette ntabwo nifuza ko umuhungu wa Gisa yaba hanze keretse ari uko yabihisemo hari impamvu ntawe nabuze guhitamo uko ashaka kujya kuba mu Rwanda cyangwa se akagira uburenganzira kujyana no kugaruka mu Rwanda ntazashaka ubuhungiro hanze nta n'ubwo akwiriye kuza akaba yajya mu baturanyi agasubira yatageze mu Rwanda ntabwo ari byo ntabwo bikwiriye ntazaze ngo agarukire mu baturanyi agasubirayo abatutsi nabivugira iki nabyo nabivugira ko abo baturanyi bivanze cyane mu mibereho yacu mu gihugu cyacu mu buzima bwacu guhera kera kugeza uyu munsi ntabwo bumva ko hakwiriye kugira uwo basiga ibara ribi izina ribi muri twebwe cyane cyane simbyifuza yaba ku muryango wanjye yaba ku muryango wa Gisa ntibikwiriye hari ibintu byinshi bivugwa reba narabyihoreye byinshi ndaceceka buriya ntoranye intambara zanjye ndwana ntabwo mfa kurwana buri ntambara mbonye ndwana iza ngombwa kandi zirahari havuze
ibintu byinshi bigafuka byinshi bikaba turagenda tuba abantu baremwe bagizwe n'abaturanyi ntabwo ari ibyo ntabwo twize turemwa ntabwo twize ntabwo ari byo ntabwo ari byo ntabwo abantu barema abandi bahoze bavuga imana n'irema ntabwo abantu barema abandi ntabwo twaremwe n'abaturanyi nta nubwo baturemeye ntambara tunyuzemo igihugu akaga kinyuzemo ntabwo twagakijwe n'abaturanyi na busa nagira ngo rwose nuraha byumve mushaka ko nzabimusobanurira mujye mungera kuko mushatse mbaze mbasobanurira kubera ibyo rero ibyo bibazo bimwe mvuga bitwara abantu hanze bibagira bitandukanye imiryango bigira bite nabyo biri muri iyo politiki kandi njye nabonye umwanya uhagije wo kubiganira n'abo bireba abayobozi bireba gutya mbona nkubone ibyo mbabwira ubu nibyo mbabwira ubwabo banyumva kuko nababwiye twaremwe n'imana ntabwo twaremwe n'abantu ibintu rero byivanze mu buzima bwacu muri famiye zacu nk'abanyarwanda bikaba inyuro bikaba kutucyurira bikaba ku ubwo reba buri muntu wese agira ubuzima bwe akagera aho agera imana yamuhamagara akagenda ntawe uzi aho bajya bagenda abantu benshi bavuga imana bakayemera ndetse bakavuga ko turi hafi kuyisanga wamubwira utari ko bagiye bakatira kareka gasubira inyuma ntawe ushaka kugenda ariko kandi bavuga ko aho tujya ariko aho reka mbe mbyihoreye ariko jya aho nzagendera nzagenda nishimye kuko nta mwenda w'imana nzaba mfite usibye na none w'imana ko ari ukomeye nta n'umuntu wundi usanzwe mfite ndabivugira ko nyine abandi bihakurema abantu ntabwo ndi mu baremwe n'abantu iyo politiki rero yagiye ikavanga ikazamo gucyurirana ikazamo gusebanya ikazamo gutukana ikazamo ku rwanda kuba yibwira ngo ni abantu ku bandi ni umuntu ku wundi gusa ariko uburemere bwabyo ni uko ni igihugu kiba kivugwa iki gihugu cy'u rwanda n'abanyarwanda ntabwo barimwe n'abaturanyi ntabwo twabijijwe n'abaturanyi ntabwo intambara twarwanye abantu bamennyemo amaraso bagatakaza ubuzima nta
abarundi babidukoreye iyo beza kubarundi babidukoreye akabiduha nta bantu tuba twaratakaje nyine tuba turi kumwe nabo hano natwe abari hano uyu munsi nibo rero bagenda bagashuka abantu bagashuka abana bagashuka abantu bakuru bakabasezeranya ibyo bazabagira ndetse bakarenga bakabasezeranya ibyo bazabagira hano mu Rwanda ntibishoboka ntabwo byakunda nta wundi utari umunyarwanda wagena icyo u Rwanda rwaba ntibishoboka ni nacyo nshinzwe ni nacyo mwanshinze rero njyewe nicyo navugiraga ko nta mwenda nzajyana njyewe kuko ako kazi ndakuzuza kugeza n'uyu munsi nicyo navugiraga ngo ndatuma buriya musaza wawe Teta akirangiza high school yicaranye nawe kandi namugutumyeho kanizere ko yakumpereye ubutumwa ndetse mutuma no ku mubyeyi we wundi yasigaranye twagize ikiganiro kinini cyane nk'umwubaka nk'umwana mutukura kugeza igihe nyine ubwo yarangije high school agiye kujya muri university ari we ari na mushiki we nk'uko Jeannette yigeze kubivugaho nanone nabasezeranyije ko ntacyo bambura na gishoboka ku muntu keretse aramusezeranyije ariko icyo gihe nyine hagira ibara cyakazamo ibintu bikitambikamo bikabyo mu matiku maremare amagambo maremare nyine aturutse hanze hirya no hino rimwe na rimwe byangeraho nabyumva ntasubira inyuma nkicecekera nkabyihorera kuko iyo ntabwo ari intambara nihutira kurwana izo zifite abandi bazirwana ntabwo narwanya intambara nk'izo hari izindi zindeba ngomba ibyo ariko ndabivugira kugira ngo n'abandi bari hano bumve biri mu muryango nyarwanda aho ariho hose bigira ingaruka ku gihugu cy'u Rwanda iyo tumeze neza imiryango nyarwanda imeze neza u Rwanda rumererwa neza iyo imiryango nyarwanda itameze neza igihugu kizagira ibibazo ariko ngira ngo twari tumaze gutera intambwe ndende ku buryo umuryango nyarwanda maze gushinga imizi maze gukomera n'igihugu gitera imbere hari byinshi tugishaka kugeraho kandi tuzabigeraho ndibwira ko byose bikorwa n'abantu iyo bakora ibintu bizima birakunda abantu bagatera imbere nyamara rero mboneraho umwanya wo kubasubiramo ibyo iki gihugu mureba n'amateka yacyo kandi ya kera atari ayeje ubundi y'abanyarwanda baryanye hari andi mateka ya mbere harimo byinshi twayigamo harimo byinshi twakoresha kuyubaka reka no gutinda mbajyana muri politiki ubundi niko kazi nkora nta hano twaje gushyigikira abana bacu twaje kubagira inama
turabakunda, turabaherekeza, tuzabaherekeza mu buryo bw'imyubakire n'ababyeyi banyu. Navuze cyane Teta Mavinisi, namuvuzeho cyane na sokubyara Kamanzi Rukubwo nawe n'umuryango umwe nyine uvuze mu buvuzi ubundi ubonyerabo nawe yumvise rero. Sindi buvuge byinshi byo kubashyigikira, ariko tuzashaka icyo twashobora mu mikoro yacu atari make. Ntabwo ari make ku buryo hari ntabwo twashobora kubiterura ngo tubishyire ku meza. Ntabwo tuzavugana, tuzashaka umwanya hanyuma twumvikane icyo abantu bakora kandi tuzagikora. Rero numva nta kindi nibagiwe. Jeannette, twifatanyije nawe, amateka nayavuzeho, amagambo arambuye, ibyo twa ibya politike mu byihorere mubindekere, byo kwirirwa bibavuna nibaremera mujye mubinsunikira, mwe mwigire mu bindi byubaka. Ngirango ntacyo nibagiwe. Mubyeyi wa Gisa, iyo maze igihe no kubona nishimye kukubona, ndetse na Jeannette ntabwo namuherukaga, ndetse na Teta se namuherukaga. Naje hano rero ngo bashyigikire umuryango mwashatsemo cyangwa mugiye kubaka nawo urugo. Ubwo hasigaye ubundi abantu bifuza ibyiza, dukore tuganishe mu buzima bwiza, kubana n'ibindi mutari bizima mubishyire iruhande, mubirekere abo mwabigeneye bagomba kubikemura, tuzabikemura. Murakoze cyane. Murakoze cyane, namwongera amashyi cyane.